Ibihe byiza nanone inshuti bakunzi bacu mukurikirana ibiganiro byacu ndetse n'inkuru dushyiraho zigiye zitandukanye umunsi ku munsi. Uyu munsi ku itariki 15 nibwo nakiriye inkuru y'umwana witwa Akineza wapfuye azize ikigega cy'amazi kibikwamo amazi asaga litiro 200. Ku itariki 14 Mutarama 2022 azira kugwa mu kigega cya litiro 200 z'amazi. Uwo mwana akaba yari amaze icyumweru kimwe abana na mukase, umwana w'imyaka 5. Ubwo umuvugizi wa polisi y'u Rwanda ndetse n'uhagarariye RIB babazaga mukase, yavuze ko umwana yari yamusize mu rugo agiye ku isoko ndetse akamusigana n'umukozi witwa Nirere. Ubwo umukozi yageraga ku kidomoro cy'amazi yasanze umwana yaguye mu mazi. Icyo yakoze yahamagaye uwari wagiye ku isoko, ndetse uwari wagiye ku isoko yahise atabaza mukuru w'umugabo we. Amaze gutabaza mukuru w'umugabo we nibwo umuvugizi uhagarariye RIB yahageraga. Uhagarariye RIB yitwa Mukangera Isayi. Ubwo yahageraga yavuze yuko yabajije umukozi impamvu atahise atabara umwana. Umukozi avuga yuko yagerageje uko ashoboye bikamunanira. Ubwo umurambo wajyanywe kuri Rwanda Referencing Laboratory, ni ikigo gishinzwe gukora autopsy ku bapfuye. Umurambo w'umwana ubu tuvugana n'ihuri aho wagiye gusuzumwa neza ngo umenye icyawishe. Nyuma ho gato ubwo harakekwa mukase w'umwana ndetse n'umukozi we yari yasize mu rugo, bakaba bafungiye kuri sitasiyo za RIB. Ni inkuru ibabaje cyane ku mwana w'imyaka 5 nk'uyu, aho bivugwa yuko ari mukase wabikoze akaba yanamwiyiciye. Hagiye hasohoka video ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, ku rukuta rwa Instagram na WhatsApp hagiye hasohoka video zigaragaza uko uwo mukase yamutaye mu kigega cy'amazi. Iyi ni inkuru yatrendinze ndetse ibabaza bamwe mu byamamare tugera mu Rwanda nka Ngabo Medard. Reka twumve ubuhamya bw'umwe mu bitabaje, uwari uri ku isoko yitabaje mbere y'uko we ahagera. Atubwire ibyaranze urugendo rwe rwo kugerayo ndetse n'uburyo yabisanze. Itariki 14 mu gihe cya saa 5 n'igice, ise w'uyu mwana ari we Rutiyomba Florien murumuna wanjye yarampamagaye ari ku kazi. Nanjye nari mu rugo kwa papa wacu tubyara, kubera duturanye. Yarampamagaye ati gerageza kwirukanka ujye mu rugo iwanjye, ndumva hari ibintu bitari byiza byahabaye, ukoresha imbaraga zishoboka zose ugereho na bwangu. Nyuma yo kumbwira amagambo nagize ibishoboka byose kugira ngo mbashe kugerayo. Naragiye ambwira yuko nakoresha wenda moto cyangwa ubundi buryo bushoboka bwose nkaba nagerayo byihuta. Nakoze ibyo yarambwiye, ndagenda. Ngeze mu nzira akomeje kumpamagara, bigeze aho ngo ntangira kwirukanka, ariko ku mahirwe make uko nahindukiraga nareba inyuma, moto zanshiyeho zose zabaga zihetse abagenzi. Narinze ngerayo ku buryo nari nambaye kambambiri, byageze no mu nzira nkuramo inkweto ntangira kwirukankanisha ibirenge bisa. Nageze iyo mu rugo nsanga igipangu kirafunze. Ngerageza gukora kuri sone, maze kuyikoraho bwa mbere ndategereza iminota nk'ibiri sinakumva umuntu uri kuza kunkingurira. Ndongera nkora nsanga igipangu kirafunze, ndongera ndasona ubwa kabiri. Sonye urwa kabiri nyuma y'umunota nk'umwe
numvise umuntu ari kuza ibirenge by'umuntu aza aganisha kuri portail, ariko hagati nyuma y'uwo muntu gutinda nagerageje kureba ku gipango nshakisha ahantu hagufi ndetse ko nabasha no gusimbuka ngo ninjiremo imbere njye kureba icyabereye muri ubu buryo. Nyuma yo gufungurirwa umukobwa yaje ahetse umwana muto arimo arira avuga ati ababyeyi b'uyu mwana ndaza kubasobanurira iki, ndabakizwa n'iki. Arambwira ati hari umwana waguye mu mazi. Ndamubwira se uwo mwana ari he, kuko yagendaga buhoro ahetse n'undi mwana mu mugongo, n'urwo rugo nari menyereye kurugendamo. Narirukanse ngerageza kugenda ahantu hari robine, sinahabona umuntu, gerageza kuzenguruka inzu yose, maze kuyizenguruka nta muntu nabonye. Maze kuzenguruka inzu nibwo nahuye n'uwo mukobwa w'umukozi wareraga abana muri urwo rugo. Ndamubaza nti uwo mwana waguye mu mazi ari hehe? Aragenda agerageza kunyereka ahantu hari icyo kidomora cyari cyaguyemo uwo mwana, ariko we ntabwo yabashije kwinjiramo. Yarambwiye ngo genda urebe muri uwo muryango. Nyuma yo kwinjira muri uwo muryango niho nasanze umubiri w'umwana nyakwigendera Akeza Rutiyomba acuramye mu kibido cya litiro 200 cyari cyuzuye amazi. Umutwe wari hasi mu ndiba, amaguru yari hejuru mu nguni y'icyo kibido cyari kirimo amazi. Vuba na bwango nagerageje gukora ibishoboka byose kugira ngo mbashe kumukuramo, tekereza kwenda umwana yaba akirimo akuka. Nyuma yo kumukuramo uwo mwana nagerageje gufata amaguru, kuko amaguru kuguru kumwe kwari mu nguni imwe, ukundi kuri mu yindi nguni. Mfata amaguru y'umwana gerageza kumukuramo, ariko ngejeje hejuru kubera umunwa muto wako kabido amaboko yakwamiyemo hagati. Ubwo nafatishije amaguru abiri n'ukuboko kumwe ku rutugu n'ukuboko k'uburyo nkoresheje shoramo ukuboko kw'imoso, njya gukusanya amaboko yashyiraho neza kugira ngo mbashe kumukuramo. Nyuma yo kumukuramo narirukanse njya ku kibaraza njya kugerageza gukora ubutabazi bw'ibanze. Ubusanzwe ndi umuganga, maze imyaka 21 mu gikorwa cy'ubuganga. Nagiye kumukorera igikorwa cya first aid kugira ngo ngerageze kumukuramo amazi. Icyo gikorwa nakigerageje, umwana mbasha kumukuramo hagati ya litiro 1 na litiro 1 n'igice y'amazi. Bigeraho na breakfast yari afashe muri icyo gitondo nkeya yari itangiye kuvamo, ntekereza ko amazi amaze kumushiramo. Umwana naramuteruye mujyana muri salo, muryamisha mu ntebe, gerageza kumukorera igikorwa dukunze gukoresha kiganga kugira ngo mwongerere umwuka, ariyo mouth to mouth respiration. Ariko icyo gikorwa sinabashije kukigeraho bitewe n'uko umwana namubonye. Naramwitegereje mbona umwana ko yarangije gushyiramo umwuka, kandi atari uwo mwanya hari hashize urebye hagati y'iminota 30 wenda na 45. Umwana nagerageje kumukorera ibyo abantu bamaze kwitaba Imana bakorerwa by'ibanze. Namufashe amaguru kuko akaguru kamwe kasaga n'agahinnye, ndakarambura n'amaboko. Umwana yaragikanuye, amaso yari yagize ibintu twakundaga kera kuvuga ngo turi gukora igihenehene tukiri abana. Amaso ngerageza kuyagarura, njya mu cyumba mfata amashuka, umwana ndamworosa. Aho hagati niko se yarimo mpamagara ambaza niba nabashije kugera mu rugo. Maze gukora icyo gikorwa nibwo nabashije kwitaba se, ati wageze mu rugo? Ndamubwira nageze mu rugo. Mubwira ko agomba kuba umuntu w'umugabo akihangana. Umwana we musanze mu kidomora cy'amazi, maze kumukuramo, ariko akaba yarangije kwitaba Imana. Niba utakoze subscribe kuri Iwacu Media TV, wayikora subscribe kuko niyo uzajya usanga inkuru nziza cyane
zigezweho